Kure twizamukira sinya mwika manuka kri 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 kosa mwika nzamuka imbere cyane ntabwo ngo ubushye burakwishye muri iyi misi ndigo byose bwishi cyane bwishi maniga se buri azaza yiyumva niba yumva yiyumva wenda akaba azajya abanza arebe ku kirenge areba zibaye ubizi nari nose urabizi ubundi ntabizi se wabigenda gute cyambizi urumva ushaka ko ngukorera iki muri make zikumanuka ukagera hasi ukongera ugasaba nzirya nzirira hasi cyane wagiheza koko ndacyari muto ngo zarya zarega zose bashoboye ubwo nk'ikiniga kigusohokanye ntabwo banamwigisha kuzamuka kugera mu icumi ni ibiri ubu mfite 18 nahise mbona amaniga yose kuba mbamba njye mbafungire niba n'ukuntu urumva hano hose bajya bareba wakenewe ibingibi byambaye bifunga hose yola abakunzi ba Kam Media Production nk'ibisanzwe murabizi ni Ivan Dombo uyu musore wanjye the best man murabizi neza kutubageza amakuru y'ibyamamare menshi amakuru y'abastari ubuzima bwabo tukaba twikira koko muri iyi minsi murabizi ari uwo bita mama w'abapampe murabizi ukuntu ari gucuruza cyane hanze ari gutradinga ntago areba kuri YouTube inshuro ebyiri utaramubona twashatse kumuganiriza natwe turavuga ati reka tumugereho tumubaze amakuru mama wa pampe kiri gute icyo bakita moto ni gute se ariko wambaye koko noneho reba icyangwe kameramani hera hasi mbabarira ntunteze abantu ivuga icyango cyawe ubundi nk'uko ugera hasi icyango cyanjye se icyango cyanjye iyi nkweto rero ubundi hasi bahita he iki ngiki bahita timba hasi bahita ku kirenge urumva zamuka hejuru ukasanga icyo bita deshire y'abantu cy'abantu cyanagihe none bita kwerekeza abapampe none bati zamuka hejuru ishati bahita ngo ni Miami ni ishati bahita ufana na siporo ariko yewe se ni siporo ndayifana bayita gikundiro n'abandi mama wa pampe ntafana ariyo siporo koko ubundi igihe icyo ubwira abakunzi bavuga ati mama wa pampe noneho ubundi wababwira iki abakunzi banjye se njye ni mama wa pampe ikintu cya mbere ni abakunda nabwo nti mujye mukunda mama wa pampe mukunde akunda ibyuki byanjye akunda ibyuki byanjye ngo ni icyuki gikoma cyokoze kirakome akunde kumva mpagaze ariko none leta kwarishyize hanze none leta kose n'ibigera hanze biraryoshye imyaka iratuma iritako iratuma baza kumbaza itaruzura yaya urumva iyi timba rero iyigura mu madorari bro ariko uba wayibonye izi niza zituma muza kundambagiza narageze igihe ariko se ubu inama yo kwambara timba turabizi abamama babyambariye udukweto duciriritse uba warambitsemo ikintu nk'iki ntagarega ibi byose biterwa n'iki n'ibiceri ibiceri ariko bitari bwa buceri biterwa n'amafaranga urumva ntabwo waba ufite amafaranga ngo wambare inkweto zigere zigutera ibyondo wambara nk'isi ku buryo unagira atya ukumva ntiri kujabuka ntabwo iri kujabuka urumva ntabwo ijya ijabuka wakinuwe uyigendamo ase bapa ubona nujya gushengura uzashaka n'ikiniga kimeze gite ko mbona twiga maniga se buri azaza yiyumva niba yumva yiyumva wenda akaba azajya abanza arebe ku kirenge areba n'usanga se ari uruzi nta mubiri afite se atarakoze six pack agatuza atarakoze baba se nzarimukorera nawe rero gute kore baba rero buryama
Igeza ashaka nibyo ubundi kintu cyambere ubanza kumukorera umubaza uti iki ukundi kishaje wumva yakubwiye ashatse kuvuga ati niyo ndebye iki kibero cyawe cyangwa ndebye ni nukugenda muri make nasanga se mu buriri nta kintu baje azaje agenda bite ntago nabura kugira icyo mbasha kosa ntago urabikororega ngo ni ubu oya mba ngena niyumva kintu hano hose mbashyushye mbashyushye iki buryo umuntu abyumva kare mbashyushye ubu ngubu uri kumva ugurumana ndangurumana mu myaka yawe nigera kuko wazashya nzatwika ariko manigana barimo anyibaza ubu bari kumatanira ndi ku isoko ariko rero kwa iyi meta yawe izatuma utabona isoko rwose bayambaye iyi meta bayitanga y'urukundo kandi yo gutegereza ubona ko ari urovyo urovyo waruyize shiri yo ikwambitse se oya iyi nayambitswe ni kofi yanjye nakozemo hano hano urahabona nayakoze kubera hano urahabona ngako harayoane hano ni ndi kubona ari mu mufuka none se mu mufuka wamekeze ikofi y'amafaranga mufuka yame ibiceri nibyo byatumye nyambara nani birenze ariko bati baba papa batubeshya ngo ntako naba angana gutya ngo akiri isugiwe ariko mbabeshyera iki busa ntago bari kumbona ntago njya mbere ngo se bayibona bakureba amaso bakabibona barabibona iyo ntari isugi naba naratangiye kugera nsaba abasore ngo ntumutubuta ngo ntumume ibintu byo ku munwa reka reka nuko buriya nimara kugenda mbisiraho mbishyira hose urumva nta jeannette hari jeannette uba nambaye ni ijosi ryanjye ryiza urumva byose ni wane urumva nta n'umugiza ni ugupropoza gusa ibyo ukunda ariko ntago babura urumva babura koko urumva ntago babura iyo baje bakubitaho bakirasa bakagenda ngoyena ni ukuvuga nyine nkababwira nimwikomereze igihe ntikiragera se wajya ubako n'ubundi ushaka na jay polo yapfuye arabisiga usopfuye ukabijya ntiwagenda ubabaye ese buriya jay polo ugira ngo nubwo yapfuye yasize ubusa yaradusize bro kandi n'ubu ntabwo twareka kumuvuga wakiriye ni intego yacu uriya mu bapapa banjye nawe arimo nubwo yagiye mubwira atahururukira mu mahoro ni ukuri mpamvu yamaze kubikora kera buriya iyo umuntu yagiye hariya uku tuba tugenda tumuvuga witeka aravuga ati ngwino nkorohereza ibyiza byawe birimo birakugaragaza nukuri ji nta n'ibirenze kandi wabwira iki se bwabo b'abakobwa bajya kuri social media bakiyambika ubusa ubundi biriya nibyo byo gutwika gusa ubu kuyambere nk'abarasitari wababwira iki bariya bakobwa se bariya baba bumva ariyo mashoti bafite nanjye ishoti ryanjye ibonire ishoti ryanjye mfite ntwika gutya buriya nawe baba bumva ishoti ryaba ari iriya ji tazaneza amaniga wakintu ni abapapa banyuzwe nawe nyiri umukobwa ugira uko wambara wumva uberewe barambwiye ngo uri umuhanzi yewe se ngo wakubita ka kaperada ka kapera se ariko ubundi ku kimamo ushaka ko mbaryoshye cyane nkababyina urashaka ko tubyinana ntari ubaye ubizi ngenda bizi ubaye ubizi ntari ntose urabizi ubundi ntabizi se wabigenda gute cyambizi urumva ushaka ko ngukoreye iki muri make zikumanuka ukagera hasi ukongera ugasanga nzirya nzirira hasi cyane wagiheza koko ndacyari muto kuko zarya zarega zose amashuri ubwo nk'ikintu kigusohokanye ntabwo banamwigisha namwigisha kurya rega se kurya shonyine musanze murusha imyaka wenda ubwo yaba afite nka 14 kuko ngiye afite 18 urumva najya mwereka uburyo barya reka urumva aganira wenda twirerege gutya nta n'ibirenze urumva tuzitwika tuzamuka avuga ati cyakoze ariko ngo uri icyuki koko hanze habire kuvugwa ndakaze icyuki gusa ariko ubundi wese iyo ndebona ntari cyo iyo ndeba wowe uba ubona ntari cyo uri icyuki kabisa ntabwo wari igihe waba utabyibonaho nyine vuga uti iki hari ntose ari igihe umuntu areba umwe abandi mbyibonaho cyane ahubwo mba ngiye rimwe mubibona
ngiyemyibona wa cyane arabona abandi kubabaza ubu telefone yawe iri gusona sona sona ubuhugu buhunga ati mwemuretse imyaka ibiri banze arabura ibiri cyaka ariko nawe uzaza kwashaba ari hanganye uzaza si bihanganye uzaza ndi mu imbere uri imbere cyane abani bane ako azashya koko imyaka yawe iramutse igeze nk'ubu ngubu hari umuhungu uri kuri uri ku murongo wa mbere wawe tuvuga ate naze yigere yigiremo nawe gerageze yitakarire nani birenze nani birenze nugira amahirwe ukabatanga nawe uzigwiramo ni ukugwa mu mafara wa kintu uzagendera ku kisita ugira mu mafara cyangwa uri kugira ngo wumve ko hari abazaha batanga urashaka kuzabatanga ndikubariza nyine niko uragenda abona ushaka kuzabatanga hari umuhungu uri mu bimbere se hari umuhungu uri mu bimbere imyaka igeze atashye ntago yabura hari iminsi hari ibintu bimaze iminsi bivugwa ati muri iyi minsi ngo nta gikwe nta myaka ubundi wowe urateganya igikwe ubwo mama papa atakoze igikwe cya kintu gitwika gitwika n'amaniga yose ahari warunuwe turya zareke baranditse izina gute utari yeregana amaniga ngenza nta nubwo nanazibyina ni ukuzibyina nambaye ya kanzu urumva ariko hazabaye kuko ibyamamare bizabihari ubundi mo ndabireba birabyigana ariko uzantumire basi uzantumire uzagutumire reka nkubwire nzagutumira ariko ntuzanywerere iyo kubera iki ni ukuri oya nzagutwerera oya ntapfa ni ukuri turi inshuti turi inshuti ariko ntuzanywerere si byo nzagutwerera uwo mwana wawe yatashye akabona mama yiriwe acuruza hanze yavuga ati ubundi akwakira ati ababizi ko uri gutwika satabimenya najyaga kwiga areba niza areba ndangiza areba emva ubu nawe ari mu ishuri ari kwiga atiga ataniza burya ni nikose reba nk'ubwo utagiye waza umbwira ngo iki utagiye ese wafata inkoni nk'abandi cyangwa wowe ushyira mu migeri kubite ushyira ari byagenze bite aramutse wenda yanze nko kujya ku ishuri yakoze amakosa y'abana nyine makosa y'abana se iyo uri umupape ntabwo ugira abanyamakosa ubona iyo atangiye gukoza amaso ubundi yakosa gute afite mama we nk'uyu akigukoza akikureba gutya mu maso bagaturiye ntaca nta kintu twavugana ntataru ntagiye imbere cyane sibyo reka ntabwo ingofero ariko umunsi umwe nayo ireba wumva wayambaye ingofero kuko utabeshye kuko kujya muri shopu ugahitamo ingofero nk'ibi biba byagenze bite ingofero se ariko urabona imbere byahatari ntabwo wahatitse uba wahatitse araza gushya kuko wahatitse rwose uri kuyibona ako bigishije uzakubiteho umunsi umwe n'agafime hano ukubiteho agafime ujye ugenda bagashaka se ukubitemo agafime nyine hanze urabizi aho byose biba bihari n'ubu niba ushaka urashaka ko dutemberana se nyambare unshyire nko mu cyumba cyawe ushaka kugikunda mu cyumba kugikunda mu cyumba cye mu cyumba ariko ni saro muri saro se nawe utuzanye nawe mu cyumba unyuraye ijya mu cyumba unyuraye muri korodoro mama pape mama papa wigeze wambara ku ijipo gatoya wigeze wambara ijipo nayambaraga nyifite imyaka itanu kuzamuka kugera mu icumi n'ibiri ubu mfite cumi n'umunani nahise mbona amaniga yose kuba mbamba ngiye mbafungire nibona ukuntu urumva abantu bose bajya bareba wakenera ibingibi byambaye bifunga hose niwe babijegera uzi bambi kubajije ejo bundi hari umuntu yambwiye ngo ati baba abapape ndamuza akiri muto bagushipa amaguru akagenda bene amaguru se amaguru ngo amaguru aba yatwika koko aya ni tetema bro aya ngaya abatetema niyo mpamvu nanga kuguma gutera abakobwa b'ubusamba ariko gapfa kwikubita n'ipantaro navuga ni wenda bajye bareba uw'inyuma gusa urumva w'inyuma nkajya mbashyira ni wa nyuma kirebera samana abakobwa b'iki gihe utabahereje ni uguheze bazazengera noneho kuri wa pape we bazengera buri wese iteme kapu nk'abandi bakobwa basara uya ntabwo njye ushobora kubatera ubusambo uya sinjya nkunda kubabaza abanyarwanda bagira ngo
umva umunyarwanda ubundi yamyari natrere urumva nkuko nkuko mama papa meze nuko umunyarwanda kazasa ibasuku arama kundi kumva ngo naba diaspora batangiye guteza barimo barakanomero zima mama papa haje barimo barazaka ariko tuzazibara ikibazo dufite abari hanze y'igihugu tutazibaha tuzabana bo batwike na birenze tuzamukire tuzazibaha buri ndege bakomeza cyane na birenze tugomba kuzibaha ya mama papa urakoze kuduha ikiganiro turishimye cyane kabisa komeza twike tuzagaruka vuba cyane nanjye mbabonye buriya nk'abapapa banjye numva ari wa munezero gusa nzagarukana n'umuntu wambwiye ngo aragukunda nkubwira abo bantu bankunda nanjye ndabakunda nanjye niba mbashaka gagira icyo ubwira abantu bankunda rero muzaze mbatwikire bici sibyo kure twizamukire nsinya mwikamanuka mwika nzamuka imbere cyane ntabwo ngo ubushyuhe burakwishe muri iyi minsi ndi kubyumva bwishi cyane bwishi mama wa pampe tumaze kuganira ngasezera abanyarwanda bavuga ati ko ndabasezera ngiye kwicano yacu ndacyahari mwana kanyuma basezerere gye bakunze bakami tuganira mama wa pampe ndabize ajya banagukumbura njye mumwumbura shabu myaka mfite iracyari mito hepfo hari subscribe uyikande ubundi ujye umenya amakuru menshi y'ibyamamare y'abakirasitari cawu cawu wayifu andi domboyi